Nese wamenye gute ko hari ibyo ari kuguhisha? Shamuturika nkubwire. Ndakeka wowe ubushize ntabwo wari uhari. Nyine nari nicaranye na mama turimo kuganira, ndi kumusaba ngo azadusohokane kuko urabizi ntabwo duheruka gusohoka. Kandi koko muri ako kanya rero ahita abaraje dusanga muri salo ari kudutokinga, nyine atubwira nabi, nawe urabizi wamushiha we. Urabe ntukamuvuge mani. Ariko muri ako kanya anti yavuze ijambo rinkura ahantu. Yavuze ngo iki? Igihe kirageze ngo namenye ukuri. Intambara zawe ya buri munsi ndayirambiwe. Ese ubundi wibonyemo iki? Ubundi ubona uri igiki? Numvishije uri gutukana ngakantu. Ntabwo kazigera kabona amahoro mu gihe musaza wanjye akiri muri gereza. Umva rero nkubwire, nagira ngo mwibutse ko ntacyo ufite adafite, sibyo? Niba ngo ntaki afite iki se ubwo ahubwo se ufite iki? Ariko ufite na rukundo none imeze neza. Iyi ni bidi biteguye bana. Mbatanyibasira. Kiriya cyane mani urabona wakinjirira gute udasa neza. Ikihe? Urana umugore uri kurata. Sinzi impamvu mbona de. Mwana no mumeni mwana. Cyajya cyana cyose ninjiriye bavuga ngo reka. Sinzi impamvu ndabura mu bebe ari defu. Defu gute se bro? Defu yigendera. Abanyumvire nawe. Oya muragaragara. Mwana uziko mwese muri kimwe se. Ikizi kimwe cya. Ariko nanone reka mbihore mani, reka amaso akunda bro. Ese wowe sheri wawe njyewe sinabona nkabona n'ibitoryi. N'uyu nguyu nka wandese. Irene. Irene. Gusa kuki uri kwitwara gutya? Basi reba kuva nijoro wanze kugira ikintu ushyira mu nda. Ubwo we n'uri gutya kubera iki? Mutumbabarira. Mbabarira rwose. Ni ukuri Irene uri kwishyira mu bihano bidakwiye. Sibyo? Mbabarira basi munywa n'amazi, sibyo? Ese mutuwambabariye. Irene, please, byibuze fata n'amazi unywe. Irene. Shimani wambabariye kweli. Nywa amazi, sibyo? Urabona uri bubeho gutya kugeza ryari? Shimani mbabarira. Mbabarira nanjye byibuze nywa n'amazi, sibyo? Fasha kandi. Buri munsi se tuba turi kuganira, nkakuganiriza. Kuki uri kwitwara gutya? Ubwo nyine byahindutse. Basi gerageza. Fasha byibura unywe n'amazi, bikomeza kumera. Ndika mwana. Mwiriwe. Mwiriwe. Meze ute? Cyane sawa, ngwino mfashe mushiti wawe n'ukuri yanjye. Mungu se ko ndeba atameze fresh byagenda. Nanjye ntabwo mbizi. Meze bite se muto? Ni sawa. Bine vipi? Fresh bro. Ese ko mbona utameze fresh? Umva ni ukuri nanjye niyo mpamvu naguhamagaye. Uzumumfashe kuva nijoro yanze kugira ikintu. Ese yabaye iki? Simbizi. Nta kintu ari gufata se? Wapi yananiwe. Mwana warwaye? Namuzanire n'amazi anza kunywa. Nise byagenze bite? Banze no kunywa amazi. Reka mwana arayanywa. Umuntu w'umugabo yananirwa no kunywa amazi. Namwinginze yananiwe pe. Niyo mpamvu nahise muhamagara. Nise bogaye. Bwira. Wabaye iki nyine gituma nta kintu uri gufata na kimwe? Ni bya ibibazo byawe mu mutwe. Nise byagenze bite mwana? Bene reka nkubwire mwana. Na nisange. Ntabwo mani numva ikintu mama arimo kumisha mani, kandi nawe ugomba kunyumvirika. Bro, ntaribi uzanywe no ku mazi, sibyo? Mutoma no ku mazi nyine, none hambwira ukuntu bimeze. Bisa n'akabyari ntiwakanywa ko wari wanze amazi mani. Inyota yari imwishe. N'inyota yari imwishe nuko yari yihagaze. Ngareba ukuntu. Wabona n'ibiryo ari uku nguku ari burye. Abakozi bro yari yananiye kabisa. Nise byagenze bite mani? Mani ntabwo byoroshye kabisa. N'isaha mani njye ndicara nkibaza kubera iki mama atambwira. Kuko nawe erega arabangamiwe mani, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibyo biro gusa, wenda we nuko ari umuntu mukuru adashaka kubigaragaza. Nise mani nyine ugomba kumwumva. Urumva? Bro, cyambere cyo ni umubyeyi. Hari igihe nyine aba yanga kukubwira ibintu ukajya wenda nuko arimo araguhunga cyangwa akwanga. Mani hari ibintu byinshi aba arimo arakurinda, sibyo se? Wowe muha umwanya. Nanjye mama ndimubwira nahe umubyeyi umwanya, niyumva akeneye kukubwira azabikubwira, sibyo? Kandi wumve ko hari nyine buriya hari ikintu ari kukurinda. Agomba kumva umubyeyi wenyine, igihe nikigera azabimubwira kuko hari byinshi aba yakurinze mani. Reka mutegure icyo kurya, ndabona harimo n'inzara. Turakomeza umuganirize. Murebere narebe, reka tube tuvugana. Sawa. Nice. Mujyane muri byeri ibibazo birashira. Antegekaye nubwo na byeri zikutangiye kukunanira kabisa. Ay bro, ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye mani, gusa nyine wowe izera umubyeyi wawe ko hari ibintu arimo arakurinda, ubundi ibindi bizagenda fresh. Twe twicariye hanze mani, ndumva ari mu nzu hashyushye byawe. Biragenda bimera fresh mani. Allo? Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Mumeze mute? Turaho. Natwe tumeze neza. Hari ikintu nari nekeje cyo gitumye nkuhamagara. Yego. Nari nekeje ndavuga ni se uyu mwana kakiri umwana mutoya. Ubu ejo yabasha gutanga ubuhamya mu bantu. Okay. Mu busanzwe ni ngombwa ko umwana aza niba akiri mutoya gutanga ubuhamya. Gusa mwebwe mugomba kuba muhari nk'umuryango. Of course. Kugira ngo mumenye uko urubanza rugenda. N'ibintu bijyanye n'indishyi turi kuregera mumenye ibyo ari byo, kuko ubuhamya we amategeko amwemerera ko yatanga ubuhamya mu muhezo, uretse ko n'umugabo wawe yemera ibyaha byose, yemera ko icyaha yagikoze. Ntabwo ari ngombwa ko umwana yatanga ubundi buhamya, kuko we umuburanyi yemera icyaha, keretse habayeho ko agera imbere y'inteko iburanisha agahakana. Yego, ariko se nanone ndongera nkatekereza uriya mwana buriya nta babyeyi agira n'imfubyi, n'undi ni nk'aho ari njye muryango afite. Nkibaza ibyo bintu byo gutanga ubuhamya ntibyatuma yongera agasubira mu bihe byo kuba yatekereza nabi, akigunga nyine, ugasanga muri make ntago yishimye, buriya ntibyagira ingaruka. Nibyo nakubwiraga, ntabwo ari ngombwa ko aza gutanga ubuhamya ngo mu ruhame. Yego. Kuko amategeko arabimwemerera, uretse ko nk'uko nabikubwiye haruguru umugabo wawe ibyaha arabyemera, abihakana. Uzaza bisanzwe mugakurikira uko urubanza rugenda, ibindi byose byo nta kibazo pe, nta kibazo. Okay, nta kibazo. Ubwo ni ibyo ngibyo nyine nagira ngo nkubaze. Murakoze cyane. Okay, nta kibazo, ariko mugomba kuzahagera kare. Yego. Ya, kuko muri sisiteme batubwiye ko urubanza ruzatangira saa 3, urumva mugomba kuhagera nka saa 2:30 ku buryo urubanza rutangira muhari. Nta kibazo, turagerageza tuzinduke. Murakoze cyane. Sawa, murakoze. Ndagira ngo nkubwire Hirwa uyu munsi musaza wanjye asohoke, kuko atarasohoka nta mahoro uzambonana ntayo. Ese kuba wubuka umutwe nyamara ufite isoni z'ibyo wakoze wowe? Uhirwe tu asohoke. Imana usenga ni wayisenga upfukamye, wayisenga ureba mu kirere, aho uyisengera hose yambaze. Uva muri koteri utangire wambaze upfukama hasi ku ikaro. Sinzi uburyo uri buyambazemo, birashoboka ko nabura nakubwiye budahagije, nubona bitari gukunda uyambaze mu bundi buryo, kuko uyu munsi nitudatahana, uyu munsi nitudatahana. Nizere ko utashitahanye n'utwawe, ariko nizere ko ujya utari bugarukire mu nzu, kuko singushaka mu rugo rwanjye. Okay, mutahe ibyo ngibyo bitindaho, ndabyikurikirana. Ugende mutahe mutana mu rugo rwe, ntabwo mbashaka mu rugo rwanjye. Icyo nizere ko cyabaye keza. Nari ndi kumubwira ngo ntushaka kubyumva, ndakubwiye ngo ntungarukiye mu rugo. Mutorekeze. Meze neza. None se imyanzuro yavuye mu rubanza wayakiriye ute? Nakiriye neza, batanze ubutabera bukwiye, nabikunze. Ni sawa noneho. Ariko mami, umaze iminsi ugiye mu rubanza ntabwo ukita kuri Irene. Irene se afite ikibazo? Ntabwo ameze neza. Kuva we na anti we mwaganira, hari ibintu yavuze bimusigara mu mutwe, ntabwo ameze neza rero. Ndaza kumushakira umwanya. Yego, uzagushaka umwanya umuganirize, kuko utinze byaba bibi kurushaho. Ndaza kumushakira umwanya. Ndukomanze se. Karibu, harakinguye. Mwiriwe neza.